Abanyeshuri bakunzi bacu rero b'uru rubuga duhuriraho kugira ngo twige, uyu munsi insanganyamatsiko tuza kwigaho ni ubuvanganzo bwo muri rubanda. Ubuvanganzo bwo muri rubanda ni iki? Ni ubuvanganzo abantu bahererekanyaga hagati yabo. Ni ibintu bagendaga bagafata mu mutwe, bagiye hajya mu nganzo twabonye n'ubundi bakabihimba, noneho bakabizana, bakabisangira, bakabisangiza abandi, bakagenda babifata gutyo. Hano bigaragara ko ni ubuvanganzo bwa kera, ariko bugaragara ntawe bigeraga babwitirira ko ari nyirabwo. Bwabaga ari ubwa rubanda, buri wese akaba afiteho uburenganzira, ubashije, niba ari ibyo tuza kubonamo mu ngeri zabwo, iyo ngeri runaka akaba yayikoresha ari gususuruka cyangwa asusurutsa abandi. Reka turebere hamwe rero ingeri z'ubuvanganzo bwo muri rubanda. Ubuvanganzo bwo muri rubanda nabwo bubonekamo ingeri nyinshi, arizo zikurikira: harimo imigani miremire, hakaza imigani migufi, hakaza ibitekerezo byo muri rubanda, hakazamo insigamigani, hakazamo inanga zo muri rubanda, uturingushyo tw'abasizi, ibisingizo by'inyamaswa, ubuvanganzo bujyanye n'imyuga n'imihango, ubuvanganzo bw'urwenya bwo muri rubanda n'ubuvanganzo bw'abana. Izi nizo ngeri twabona. Cyakora hari ibyo Abanyarwanda benshi bari bahuriyeho kandi n'ubu bigifite agaciro. Aha rero ku bisingizo by'inyamaswa, twavuga hariho nk'ahantu mujya mwumva, mukumva impyisi mahuma irimo irivuga iti: "Mfite n'iry'umukaka rimwe rimwe umukambwe yakerewe ku rugendo." Aho ubwo ni mu buvanganzo, bari ibisingizo by'izo nyamaswa n'izindi. Bashobora gusingiza inzoka, bagasingiza ya mpyisi ibihehe n'izindi nyamaswa. Hano rero tuzasangamo ubundi buvanganzo, ubuvanganzo bujyanye n'imyuga n'imihango. Muri ubwo buvanganzo bwo tuzita ku mirimo Abanyarwanda bo hambere bakoraga cyangwa ibirori n'imihango bateguraga. Bahaga uruhare rukomeye ubuvanganzo iyo babaga bari muri iyo mirimo cyangwa bari mu mihango runaka y'ibirori bategura. Ubuvanganzo bwabaga buhari cyane. Hano reka turebe ku borozi. Aha aborozi bari bafite ingeri y'ubuvanganzo ijyana n'uwo murimo. Hari ibihamagaro, ari byo bivuga udusingizo duhamagara inka igiye gukamwa cyangwa kumurikwa. Hari n'indirimbo z'inka zigizwe n'amahamba cyangwa amabanga, amahindura, indama, imyama cyangwa imyoma n'ibyisigo. Ibyo ngibyo byose tuzagenda tubirambura maze tubirebere hamwe. Abahinzi bagira nabo ibyidogo bidogera isuka. Abahigi nabo bagira ubuvanganzo bwitwa amahigi, ni twabyita ni nk'ibyivugo baba bagenda basubiramo mu gihe bari guhiga, maze imbwa nazo zikagira, cyangwa uretse ko buriya tudakoresha imbwa, dukoresha impigi cyangwa intozo. Izo mpigi nazo zikagira imbaraga, zikumva ko zishyigikiwe, maze umuhigo ukaba mwiza cyane. Hano mu mihango y'ubukwe naho habamo ubuvanganzo mu cyo bita icocamisango. Mu icocamisango rero, ubukwe turabumenyereye, kera barabikoraga ariko n'ubu birakomeje, kandi iyo mutashye ubukwe murabibona, iyo umusangwa mukuru ndetse ari kumwe n'umukwe mukuru, nibo baba bafite rero imisango, nibo bari kuyicoca. Hano kwakwikiranya ndetse no gukirana mu mvugo, bagenda bavuga, batebya, bategana, iyo ngiyo rero nicyo twita imisango, na n'ubu biracyariho. Mu mihango n'ibirori kandi ntabwo twakwibagirwa imbyino n'indirimbo akenshi zikunda guherekezwa n'ingoma. Muri izo mbyino zo muri rubanda dusangamo ikinimba, imparamba, ibyishongoro, imishayayo, izicyura intore, arizo zindi biti z'imitaho, imbyino z'imandwa, aha bazita umuhara, n'iz'ubukwe ndetse n'izindi. Ubu rero izi z'imandwa ni zigaragara cyane kera, ubu ngubu. Ntabwo wapfa kubibona aho naho rero. Ntabwo ubuvanganzo nabwo twabwirengagiza. Abakunzi rero, ararekwa ntashira. Kandi banyeshuri mu cyiciro cya gatatu, ibi twari twarabirasutseho ndetse mu mbumbe ya mbere turabibona hano. Ni ukugenda twongera kubinoza kugira ngo tuze gufata ibindi. Ibingibi twabanje kongera kubitapfuna tukabyumva neza. Naho ubundi Ikinyarwanda ntigikwira. Niyo mpamvu iyo ntangiye isomo mba mpamagara abanyeshuri, ariko nkahamagara n'abandi bantu muri rusange, kugira ngo muze dufatanye twige, dusubiremo cyane ururimi rwacu rw'Ikinyarwanda, maze turwimakaze. Reka rero tube duhiniye ahangaha. Ubwo isango y'ubutaha nabwo tuzongera turasuka ku migani. Murakoze cyane.